kuva icyo gihe itsindwa buri munsi ubwo ne equipe rero bambwaga nawe twarikira ariko nundi nibaza Kiyovu niyo equipe imaze gutsindwa ibitego byinshi imaze kuba bingahe imaze gutsindwa 12 ikaba iri mu mwenda w'ibitego 8 bavuga imaze gutsinda 4 imaze gutsindwa 12 bizakomeza no kwiyongera mu gihe nta gihindutse ega ni bugesera yawe hitima iyi bugesera rero nayo iranganya cyane ariko yo na Kiyovu na Vizio nizo kipe zira hano habi cyane kuko bugesera nabwiraga ntirakurikirana na Kiyovu ziranganya amanota 3 ariko nyine zigatandukanwa nuko Kiyovu Sport iri mu mwenda w'ibitego byinshi izi nyuma ya bugesera iri muri relegation zone bazaba rero bikiranura muri iyi weekend rwose kuko nta mukinyi Kiyovu Sport ifite ukina uri muri national ariko bugesera yifite umukinyi umwe bugesera arifite hirwa dodi ariko arabusansi yahirwa Teo tima za kina nyina kinane na Chiza Jean Paul ubundi match ibe tuzaba duhari ngo twirebere kwa gatatu saa 9 kuko izaba nyuma ya Vizio izaba imaze gukina na Marine kuko ni match izaba saa 6 n'igice e Vision ya birungi na izakina na Marine izabanza ni na Marine nikunde iza kimwa nyuma ni Kiyovu na Bugesera ni izakina ni ikomeye ko match ikomeye body ya ligi rwose ntibakabivanga sinzi match nabonye ikinwa sasa imbere kandi ari ikomeye match ikomeye kinwa nyuma ubwo vizi zakira ariko saa 6 n'igice saa 6 n'igice na Marine saa 6 n'igice hanyuma kuri cyo cy'ubu sport na Bugesera se bura rwasamanza ntiyava muri national akaza kuba yicaye kuri bande tushe aho yuramenye torose niwe yamutanga ariko se adakoresha imyitozo ubundi yabaza gukora iki umwungiriza we nicyo kintu agomba kugaragaza ko ahemberwa bagomba kuba uko rwose baranavugana muri no minsi hari communication hagati yawe ubwo rero hari umwungiriza rwasamanze ninde aho ni utinyira rero ko amakipe yo mu ntara ntumpfa kumenya hari we twazayire yaragiye rukazayire zayire bamugaragaruka yaragiye aragaruka soze ko hari igihe cyageze bakavuga ngo zayire mu gitagaruse mu kipe ya Marine ngo iragenda ngo ni umuntu ngwize cyane itsindwa kira siko hari igihe rimanutse yari yarayifashe ariko ashobora kuba kuko ari zayire ikipe zo kumumena nizo za nyuma kipe zo kumena rwose Nyamirambo Kiyovu na Vizio epira yavuyeho rwose nyuma y'uko Vizio ikiri mu kiciro cya kabiri yahaye abakinnyi benshi Kiyovu cyane na zahise do Kigali buriye Vizio yarabatanze Kigali yajya gukuriramo abakinnyi bato bazi gukina hariya twibukira cyo cyose na za intare yazihaga abakinnyi bakajya muri APR inyuma kirasa deze mu Vizio yatozaga Vizio ra ni iyi kipe aho kasaye mukuye ni muri Vizio eh none se rage se yavuye eh rage bura no yavuye te ubwoba ndamwibuka rwose nizeye Imana Juma nawe ni wa Vizio yavuye nawe ni benshi ariko birungi icyiciro cya mbere rwose bigaragara ko cyamurenze cyaramubyize cyane na benshi bazamurebereho benshi bashyugumbwa bari mu cyiciro cya kabiri bashaka kuzamuka bajye babanza bitekerezeho kuba ngo mu cyiciro cya mbere ntabwo ari nk'icya kabiri ese dufite imbaraga zakina mu cyiciro cya mbere kugura abakinnyi beza ushoye amafaranga menshi guhembera igihe ngo ibisaba amafaranga bya buri munsi wowe wadeze mu divizio wabishobora niba utabishobora rero reka ikipe z'uturere zizamukire nubwo muhanga buri gira ibibazo ariko hari ibyishoboye ikipe ya karere nka muhanga ifite ikibuga cyayo uyu munsi kubidakina izo za viziyo z'abantu ku giti cyabo kumva yazamutse indi yazamutse kandi itabishoboye itazashobora guma mu cyiciro cya mbere ariko buriya uzi ko amahirozi yakwigumira hariya cyiciro cya kabiri igakomeza ikazamura imana yaturutse ku rwego rwa hariya ifite n'ukuntu icuruza abakinnyi Vizio ni imanuka ni iyakire hariya kuko njye nabivuze mbere mfite impungenge barambwira ngo Birungi yavuze ko afite ubushobozi bukina mu cyiciro cya mbere birashoboka ko yabitekerezaga ubu nibwo azabyibonera rero ubu nibwo azamanuka yabibonye ubushobozi ashobora kuba bufite ahubwo hari ibyo yitiranyije byo kutamenya Premier Division isobanuro cyacyo uyu ufite se kucyita gura abakinnyi reka ushaka kunyobya niba ubu ufite gura abakinnyi bashya batari hasi y'icumi mwungereza rwasamanzwe yitwa Mudune ikipe yitwa Pamba ya Mwanza ikimara kuzamuka yasezerera abakinnyi bose igura abakinnyi bashya izana na Gorani nubwo Gorani acyahari cyangwa aramwirukanye ngo Gorani yaragiye baramwirukanye izana Gorani Koponovic coach wayizamuye baramwirukanye kandi amenyereye icyiciro cya mbere kasa ngo yakuye kirasa muri Heroes ntabwo ari ni umutoza wundi ubimbwiye ntabwo arabizi ubwo rero nibyo mvuga ariko numvaga ari muri Vizio pe oya birashoboka ko ari Heroes ale kirasa ntabwo ari hano mu Rwanda gusa na Tanzania ikipe ijya kuzamuka igomba kugura abakinnyi benshi bashya niyo mpamvu nkaho urugero Pamba yasezerwa yizamuye umutoza Mbwana Makata kandi amenyera icyiciro cya mbere baravuga ati ku ruhande abakinnyi bose babaha envelope yabo barabashimira
batangira kugura abakinnyi bakomeye. Wenda bavuga ngo barakabije kugura benshi ariko bagura abakinnyi bajyaniranye na Premier League. Oya n'ikindi kintu buriya abantu bazishinga Kenisi azamuka ngo yagumanye abakinnyi ngo yazamukane nabo benshi ariko buriya Kenisi yubakamuze mose. Oya iraguze ariko ani yubaka muri deuxième division. Yubase nk'uyu muntu giye mu kitabo. Ah yabanje kwiyubakira muri deuxième division. Aha agura n'ose bandi ko ntiyari bafite. Ndakuvuye muri marine. Eh ba ukayitaba. Ngo ngo afite ikipe nziza. Azamukanye cyangwa yamuguza azamuntu. Ndekwe. Ko numva ndekwe Felix. Yari muri deuxième. Yari muri gasogi. Deuxième division. Afite mediane ryoshye. Yaramuzamuka. Kuko arigende kwerega yavuye muri marine ashwanye na Rwasamanza. Aho ari bwajya muri ekipe ya gasogi. Ubwo rero afite abakinnyi benshi rwose kandi. Niba udafite amafaranga yo kugura abakinnyi, abakinnyi ba deuxième division ntibashobora guhangana na za Pelé ngo bishoboke. Uzongera umanuke. Niyo mpamvu rero niyo mvuze ngo ufite ikipe ku giti cye atigenda ashaka kuzamuka abanza upimire kuri Birungi. Nisha ngusubize inyuma kuri za Esperance za Kimisagara. Itozwa na kamarade zose zageze zirashye mu cyiciro cya mbere zisubirayo. Amikoro arabura. Militari polisi Kanombe yigeze kuzamuka ngo bibeshya ko bazabona amafaranga. Ntiyari ifite abasirikare gusa. Arabwira ati oya, bajeti hano ni ya Aperi gusa. Yaryaga kandi aho yahuriraga na Aperi. Aperi ntavuga ngo ni ikipe y'igisirikare. Aho yari 14. Tera cyane. Nyamirambo 14. Ariko yakinagamo abasirikare gusa. Yari abasirikare gusa. Andi futira ari umutoza wa Aperi. Ya kipe yari ikomeye. Military police. Tuvuga rwose niba ntibeshye yari 14. Yanyagirwa nk'uko kwa kiyo. Igisubira ni ubwo ngo icyiciro cya mbere ntabwo upfa kuza gusa. Ngo nisanze mu cyiciro cya mbere oya. Banza wicare urebe ufite amafaranga menshi. Miliyoni 100. Ntabwo ari amafaranga yo kudodadoda. Miliyoni 100. Ugomba kugura abanyamahanga n'abanyarwanda beza. No kubahemba imishahara myiza. No gukora ibisabwa bya buri munsi. Kugura amazi, kugura imbuto, kugura ibya bintu bikeneye bya buri munsi. Niyo mpamvu Juvenal ahubwo twibaza imbaraga afite tukazibura. Ntabwo abura kubyibaza. Kugira ngo ufate ikipe nka Kiyovu. Ibe mu buzima bwiza, itsinde Aperi, ihore iri ku gikombe imyaka ibiri. Kandi n'uyu munsi ukaba ngo ngiye ndi tayari uwayima nakongera nkayisubiza kuri rwa rwego. Ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ni ibintu ahubwo bizajyana mu mateka y'umupira wacu. Kuko ntabwo twigeze tubibona byarananiranye. Umuntu ushobora gutanga amafaranga ye sezo ikarangira, agatanga amafaranga ye sezo ikurikira, abafana bakiyuvore mu byishimo gusa. Biragoye. Uretse ba Modeugi muri Simba na GSM muri Yanga. Ubwo rero ibi bya za Vision yazamutse, ubutangwa Kagera yazamutse, ikipe y'umuntu ku giti cye ntabwo bishoboka. Icyiciro cya kabiri gishoborwa n'izi kipe z'uturere. Nubwo wumvamo ibibazo za Etenseri, hari akarere ka Rubavu buriya gafite ubushobozi butuma Etenseri imera neza kurusha Vision ya Birungi. Muhanga nubwo yahembereye ari kurusha ikipe y'umuntu ku giti cye nka Yiroza kubera iyo budget y'akarere. Kandi unongereho buriya Muhanga hari avantage ifite ejo n'ima ekipe. Urabizi ko buriya abantu bajya muri stade ya Muhanga baruta bajya muri stade ya Kigali Nyamirambo mu gihe cy'ikipe nkuru. Buriya se ira stade nini cyane cyane harasigaye hose. Ni hanini cyane cyane cyane. Ibyo hari hakurya. Ubwo rero bajya baprofita nka match nk'ebyiri muri saison. Bakiri ya PL. Ayo mafaranga uziko yabatsindagira kabeze nk'angahe. Mu bijyanye n'uko. Ikipe y'akarere ntibura amacumbi. Akareka. Bashatse banayubaka. Bafite no kurumvikana buriya n'amahoteli. Ahubwo yanurushye. Buriya Muhanga yamaze hoteli ebyiri ahubwo byarantunguye. Irazambara. Hari hoteli zari Muhanga. Ziriho amafaranga. Urumva gukora lokale nta kibazo. Gukora lokale no kurara. Ni ukuvuga ngo byose biri secure. Ni ugucungana na saleri gusa ndetse ubwo nibyo gusa kibuga ntibagikodesha ni icyabo na ahubwo gituma nka Muhanga itazamuka nacyo wakibaza ahubwo niyo nshaka kuzaba. Gaspari baguhaye inshingano zo kuzamura ikipe izamuri uri umutoza tuzi ko ukunda kubikora aho gitoza hose zarutse niho zizamuye. Gaspari wowe wasamuye rutse ntabwo muzi koce Gaspari n'umuzi tiba kenda muzi Gaspari. Gaspari yabaye no muri Interforce. Yego yabaye muri Interforce. Yabaye muri Interforce. Wazana umupolisi muremure. Oya ni oya no musiviri ahubwo nziko yazamuye rutse bangwaze no gutoza ariko n'umuhanga mwana nshi bakawaida wa kawaida sana haro muri Interforce nijya kubona muremure w'urubavu rutoya eh wo ningabo wigikara wazana wigikara ura ari umufisi yari umupolisi ndari nzuka ruwongo oya nundi twa Gaspari rwose nabonye ari no kwigana we mu babona lisanse B ari kwigana abandore ubu ni utoza Muhanga nyeri gutoza Muhanga yasimbuye nashaka abakinnyi bazamura ariko kiriwa wageze hano ariko ikipe ya deuxième division kiriwa twahuriye Bugesera ndahubana none ko muno nawe
kumona nawe uri kugenda ubisezera utarasaza koko niba muhanga ko twari tuguze nk'umuntu ugaragaza impano muhanga akoreye imizina uzana abakinyi tutazi baruboneka ba Elias abande babenshi uyu munsi bigeze abonerwa muhanga yateze mu division ubwo ndi kwabwa by'abatoza bacu bagenda basubira inyuma so ubwo rero gwarero kanyizo twari tubikomoreje kare tubikomoreje kuri iyo Kiyovu Sport izahorana Bugesera zahorana Bugesera ikipe zindembezo gatanatu ikipe zirembye zirembye cyane iyo match izabiryoshye rwose iryoshye cyane hari ingingo Francis niba gahije aryama gasinzira simbizi Francis Christian kuri Bugesera ipigwa buri ibu ahubwo se itima ngabo yagiye kwa Jimmy muri aba muri wo muri eh okay ngabo twabwo mu police ngo zari askari cyane askari police yagiye muri Tanzania bose ni askari bakabitandukanya gusa baranayizamuye muri division ya kabiri ndumva ntiri muri division ya kabiri hariye iracyari mu ya gatatu hazamutse mutari na sine eh hazamutse mutari mutari niwe yikuye na sine mutari yari kubise cyane ariko zikuye kipe ya mutari ngo barayikunda cyane kazuzamva rujye kuri ifite imbaraga ejo wundi aba no muri Interforce bwo narikara mu gwera bibi cyo ndikira na Interforce kandi no usize umuntu wambwiye muranye abamotari hafi ya bose mu mujyi wa babuze ekipe y'igipolisi bose bagiyeyo bagaparika bakayifana bakangira subira mu kazi maze gukina ekipe y'igipolisi cy'u Rwanda iravuga ko ekipe y'umotari yibye ko gatatu gwa nibye cyane ngo yibye za penalty uzu kuntu barikara mu kagenda nabonye message mu match ngo yaragendaga bitatu bitatu banayizize kuri bitatu mutari zari zapfuse ara kuri tapinge nanjye umukino w'igicuti se Jean-Claude Champion bari mu itsinda rimwe none se Interforce none Interforce ni ntaza mu division se none se mutari ni mu ntaza mu division yarazamutse mutari yarazamutse muri deze mu barakinye banganya bitatu yavuye mu cyagatatu ijya mu cyakabiri none ubirarwa no kuza mu cyambere ahubwo ni zamuka aba mutari bari bapaze ikipe y'amutari yasonze ikipe y'amutari yagiye kibazo biragoye ifite management abayobozi ba ari bo bayarya wenda ari sinzi ubwo umuntu umeze ngo hari umuntu ushaka kwibanyanganya reka da anyuze mu nzira ye ngo arashaka kwinyanganya aba mutari ariko aba mutari ko nabonye basenyera umugozi umwe ibihumbi n'ibihumbi nawe umuntu arawamanuka mero kavuga ko ari mu 20 mu mujyi wa Kigali iyo bakine hari kuri tapive rya buri munsi inyamirambo motozo ziparitse kugeza ruguru hafi barambwiye ngo benshi ziba nke mu mujyi abantu kabiri cyabaye naho zibere inyamirambo hari ikipe ahubwo iyo ikipe zakomera kurusha uko abantu babitekereza iyo ijana ijana rya buri munsi niyo bamutari ari ibihumbi 20 buri umwe agatanga igiceri cy'ijana buri gihe ajya kuri konti kugeza ari igiza gira ikaba ifite amafaranga menshi cyane ikabona n'abaterankunga none ubu ndimo ndibaza muri abo bamotari ndimo ndibaza nka motari yazamutse mu cyambere igakina na police fc byabimeze bite ukuntu niyo derby yaba ije nyuma ya Rayon Sports na APR baba bahanganye mu muhanda bisanzwe ariko mu kibuga na motari kavuga ati dukore revenge noneho yaba ari derby ikomeye eh yabiteye ubwoba ubwo rero tubikomoje ku bijyanye ubwo niki itima twaba kubijyanye na na match ya Bugesera na Kiyovu Sport twavuga ngo amakipe abiri y'indembe azakina ku gatandatu kuri ya kipe muri deuxième division yitwa ngukira ikorera mu Bugesera itima eh itari ya unity unity mu bari gukina na unity ngo nikora mu gitondo Bugesera igakora saa 5 ubu bari gukina match kake ntiye itanze nyirawo nyine ariko yarayitanze ubuma yiye ko ari heroes ahubwo ariho ari ikorera ngewe nanze ko ari heroes ese heroes yaravuye nyine heroes yaravuye tima heroes se ahubwo iracyahari ki heroes ashobora kuba yaragiye ahubwo ima yange hirya eh hirya ukomeje yakoze cyo gacyari nta makuru ya heroes ifite naherutse ngo ifite academy abana nyine ahantu barerwa abana ima yange bana bisanzwe babana rwose ko fidel niba yarakoze iki kintu ariyo se fidel nyine yaba yarakoze ikintu cyiza niba yarakoze ahantu he akakora ikibuga hakaba ariho nyine ku biro ku cyicaro cya Hirozi byaba ari byiza so barimo barakina match amekare kugira ngo ategure arebe uburyo yazarwana na Kiyovu y'indembe na makipe anganya amanota 33 icyo dusaba nuko abasifuzi icyo dusaba nuko abasifuzi bazaba netre nta kintu muri match bakararama be gusunika Kiyovu be gusunika Bugesera hazatsinda wabikoreye na makipe abiri yombi arembye niyo mpamvu yaba mbaya yaba uyu mutozo wa Kiyovu ko namenye ko umutozo wa Kiyovu bashakaga no kumuhagarika
nyuma match ya Malindi. Bipfusa. Ako atabipfusa nawe numvise nawe yifitemo ibibazo. Bipfusa nawe ubwo yabaye ikindi kibazo muri Kiyovu Sports. Bipfusa nawe ngo burira ngo kwikubitore mu bantu bateje Kiyovu ibibazo. Kandi ari we wa mbere. Bipfusa ngo harabakinye yashwanye nabo baye cyadukunda Eric burango ameze nk'uwabirukanye. Burira cyadukunda Eric ngo yaravuze ngo niba ngo yaramusuzugwe. Aramureka aragenda kandi yari umwe mu bakinyi bashoboraga gufasha Kiyovu. Ariko bipfusa ngo David akize ngo aragera mwegera ngo ahita banza ngo arafite umwaka umwe. Wahita musaba ngo amwongerere undi David ngo David ngo yaramuretse ibintu byose nizirekere tumane wari wazikoreye zose ngo niwe wari boss nta muntu wavuga ngo ba Eric no kugira ngo yongeremo wa murundi wabo akinaga gatatu nimo muzi kandi bari bazanye yashakaga uburyo yongeramo abakinnyi be bifubuse niwe waguza abakinnyi nakamusa niwe waguza abakinnyi bose computer acura cyarembye nawe aracyafite ibibazo boss ushingiye kukize no bifubusa hanabera mu bibi gituma ubuyobozi bwa Kiyovu bwose bujya ku ruhande bifubusa yaganiriye na baba yaganiriye na baba bisanzwe kwa kundi muganira no naho wageza baba aratinyuka baba Rahman arire kurambwa turi mu president nta kintu kirimo nta nokuvuga gusa ariko nta kintu kirimo ya bintu yandikiranye na rugi nabipfubusa bipfubusa bitahita byoherereza president wa Kiyovu Sport tekada buri yange nibone message za ntuza za president wa Kiyovu Sport arimo kwintimida baba amubwira ngo niwe wajyanye uko muri ya East Kigali ngo biravugwa ukane ndu sanga rwo bira kugira ngo nanye nabyumvise yego nge ni baba team manager wa team manager ngo niwe wajyanye uko muri ya East Kigali babi mushyiraho barayigambana naje kumenya ko bipfubusa yagiranye ibazo na baba pirangira nyine bibaye biriye no kuvuga ngo nibyo nakubwiraga ngo Kiyovu Sport kubera ko ifite désordre uje wese yitwara uko ashaka bibaye byiza aba igiye ku ruhande kabanzi kitekerezaho kuko bipfubusa ari mu bantu bayihombeje cyane ibyo uvuga aba bakinyi b'abanyarwanda benshi Kiyovu Sport bayivuyemo ntabwo bari kuvamo iyo bipfubusa za kubahari ni no mpamvu wabonaga kenshi yakundaga kuduhamagara hano nyuma tubwira ngo se ngo abanyamahanga ngo nibangahe ngo ntimuramenye ko babaye benshi kubera iki uza abakinyi bari hanze ba Kiyovu Sport b'abanyamahanga ukuntu ari benshi yarafitemo abarundi batari hasi y'umunani Kiyovu ariko ufite abarundi batari hasi y'umunani bafite match rero nambaye mugenzi wo murundi ufite akazi katoroshye cyukora makuru meza ku bafana ba ekipe ya Bugesera tukirimo gutohoza nuko Bugesera ishobora gukina iyi match ifitemo abakinnyi bashya igisigaye kumenya nuko babure igisigaye nuko menya niba bari buze kubona ibyangombwa ubwo nabashye bera ko bari bafite Bugesera ifite amataka mushya nataka mushya igomba ku bari bafite amaririzi leta wabona transfer y'ubi bari bafite ririzi leta bari ariko na makipe bashya okay bari free yafunze mwaga make bari free bari free fifi ryo tegekera ryemera ko umukinyi yemere kuba yasaba ibyangombwa akaba yajya mu yindi kipe bitewe n'igisoko ryo mu gihugu cya ryafungiye so bivuze ngo Kiyovu Sport rero nako Bugesera igize amahirwe ITC kaboneka numwe hari uburyo numwe hari uburyo Bugesera yazabyigana mu kuntu kuri match bazakenana Kiyovu.